uzi icyo ashaka nafata icyo abonye twahuye turi babiri none twabaye kamupine yatangiye gupfunuka none se mama uri wazamaye koko ndaguhe iki uzame basi uzibasi uzame ndatekaho basi ujya bakoresha se bitewe na korona basi ubu basi nka korona rega amataye we la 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 imumu cyane we Nako nyine narinje kubagurira akantu katubaze umucuruzi nyine turi akaguha tunarebe uyu nwere n'ubundi twigendere halo yo umusaza umeze mute se fresh unywe iki se kahenesi kaba karimo kahenesi ni kunywa unywa kahenesi brother henesi gura ngayo 75 wewe umva brother None se icupa ry'amazi uri gushanga 600 yonyine ufite rya 600 weho n'umuntu w'igikara uragura umuzungu wa bagwa amazi tugende wo mu Henesi mwana urare byibona ngiyewe guye kunywa amazi uko nasomugira none se uri marayika uri nyamweru fata amazi tugende wana byose sibyo kunywa bagushyira miswa so ufite isukari ya desa bagushyira miswa sa bibe nyuma none se nabura byose nyine Ati umusaza agenda aza no kukwishyura ntugire ikibazo sunze simara cyano yashyire kuri kode ndashyira kuri kode nari none se reka nkubaze urabura ndo umusaza rusuzi uguritse ku buryo nazi wanyu ngo banyeme nakusuzuguritse ariko ari igihe ibyo uri gukeka atari byo bakuye reka ruka mbere abo bikoze uri isugi ndana bikora nibyo uri na byo uri isugi ubu uri isugi uvugisha kuri uri isugi mutima mwiza Sheri amakuruze Meze ndabona ukeye meze neza oya eh oya meze neza noneho waje ndabona waje wacishije make ariko nawe ndabona umeze neza nokuri ariko nawe uje neza abantu ani uko nagufateye mu makosa noneho ah ase buri gihe ngo murankora amakosa eh wari umunsi kunabaye mwiza yesu urawe nawe mwiza byatari yego ngamora rwose sege rwose naye nawe uburaga tutende kurwana erega nago nange bura nago kose najye nago nakwanga ni ukuri kandi mufiteeze neza ndashima imana ubwo nsigaye narakijijwe na bayi pasta oya nago namwanga si namwanga erega ntawe wakanga amaraso ye ariko rero ko ntahagara kumenya neza ariko azamenya nyine buri azamenya ninza tukabana zagabanye amahane nyine ndimupara neza ndishidikana no kubwiza ukuri n'ubu nta n'undi mukobwa nzongera kwirwa natereta Ukuri ni ukuhe kimenyetso njewe ikimenyetso njenda nakuzane ka surprise wanyemerera se ye mana yanjye nakuzane na ka surprise yesu utakoze ndi umukobwa none se tuvuge kugiye kuyanga se nese nuko nkuko babigenza bagira gutya eh sheri reka mbikore gose ubu ngubu njewe nta n'undi mukobwa nzongera kwirwa na telefone nubize gose urabona wowe nakwanga kandi waba wowe unwitira sheri nago nako sheri kandi nuko urabona ndakwene yo gose nakoze sibyo Agasi umwana ko mbabona ni arahora ni nyamaswa. Ni nako banje umwana afuta mu mutwe. Ah azamenye. Uzamenya si byo uzamenye. Reba ni wowe papa wawe. Cheke. Ngose. Ayibonye. Mutorese nako mutorase. Easy. Nako yakwemera. Gatwigende. Twigende nakira dukwe. Kamara. Nise. Cyaje gaba cyatuzanaga imbaho kibimeze bite. Eh ntukambire kiraki kigabo. Umbarika ngubwire kiraki kigabo. Cyo koza kirakiga. Cyo ko nyuma ko papa ruhita agenda cyanyiyongoje tugatongana. Kumbe cyazanaga imbaho kiri kutwibarishwa ngo mara hite ngo yageze hano. Yaragarutse. Umugore yagitanye umwana. Yesu we. Igifite n'umwana. Dore gito dore singikiriya.
Mama we umwana basa barasope disi warashatse imana ishimwe oya oya ni mwishwa wanje niyo mpamvu reba no dutama barasa sura bana tudasubiye no reba gensa na mwishwa umwaka ajya kwisukisha n'umwana bimeze bite tumubaze ho bese madam sinde muyomba wera cyangwa byanca cyoyo ni mwishwa wa sa ko wowe uri muntu ukikuru yingo uyu muntu yatuzanaga imbaho kuri chance y'umugabo wanje Tine gishofa. Ya no mugabo wanje twabyaranye. Eh. Je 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 urambesheje. Jiwe. Ari. Sharif. Wow. Siti umeze desa. Eh. Kombona wice se wibikonza byarinze bitu. Nuno subushaka nkora iki ko ndimwite. Ndatwite. Nuno batwite. Mbize se. None. Sinagukoreye umuti sinagwaye pasi kijama kivuye hanze. Wala mpaye pasi turavugana turaganira turahura mu minsi itatu. Mwara nahuye none? Mu minsi itatu. Eh. Nahuye ko ndatwite. Eh. Aramutse turatukana turagwana aramya kingenze. Nse kanaye mwereke ubundi mu minsi tatu umuntu yawamenye ko atwite wahise wewe warahubutse wamubwi ubundi wari kureka agashira nk'ibyumweru bibiri ntabwo byari kuvamo ko inda yawe ifite igaragara ntabwo si ibyumweru bibiri yari guhita igaragara yari imaze iminsi ingahe none se n'igihe wayiteye he ntari kumubwira bireke ibyo ngibyo none se umuti w'ikibazo twafata ni nk'ubu ngo Ane simbizi ndi kwitekereza. Hey, uri kwitekereza. Nyine kuko uyu mwana ari wanje. Nakondi nyine nabigenza. Ariko nyine to ni wewe wabirangayemo. Wewe waranyihamagare ngo duhure kandi ngewe izanje nago zijya zihusha. Urumva ariko nakondi nyine kuko umwana ari umwana kandi yamaje kuba we. Nta nubwo tugikeneye kumukongera kumukoramo. None sura mujama mwa byagenze bitu. Twarashwanye. Mwarashwanye. Wamubwiye kutwite. Nyine urumva nta kindi nakora. Sibyo nta kindi nakora. Nyine umwana utwite si uwanjye se. Ni uwanjye. Kuko ari uwanjye rero nzamurera. None mbigenze nte. Ariko ngire ngo urabizi ko nari nakubwiye mbere yose ko mfite undi mudamu. Kandi afite n'umwana mukuru. Urumva rero wewe ibyo uzajya ubona uzajya urya ibyo kandi uzajya wihangana sibyo. Ninsagara umuhungu nyine nari nkugezeho mbanze ndebe uko umeze ako nyine ndaza kubyigaho uriya ninsagara umuhungu nzagukorera akazi bikwiza ubu se ninsagara umukobwa mpamvu uzimenya siriyase ntakibazo reka mbe muri cyo mbengiye ubwo turi kumwe nyine tumwe Ah, Sheri, wow! Neza bite sheshe be. Naho neza. Iminsi myinshi. Makuru se. Aho numeze neza. Eh. Ibizuba ryanankubitiye hanze nkutegereje ubu ngubu byumve. Eba, nari mfite muntu uzatangiye zo kukubona. So natinze. Ashe, ubona nakukumbuye koko. Nkuhamagaye nkukeneye. Kandi byumve nk'ukuri. Kuri kundi ku mutima nari nkumve kandi.
Rega mafite akazi kenshi katanyemerera kwirukanka buri munsi. Kusa kazi karuta umukunzi. Nyine no si yo mpamvu naguhamagaye, ndi uri umukunzi wanjye, niyo mpamvu naguhamagaye ngo tubonane, nta mwanya nari mfite wo koze mfiri. Ubu wabura ni nothing ya kugera mu rugo. Ako se shire wajye ureka kongora koko. Ko nari nkukumbuye nawe tuganire, ahubwo shire tuve mu magambo menshi. Uyu n'umwakire. Ntabwo nakongera kwinjira mu nzu yawe. No se arujije kunsuhuza ngo ituge? Tukicara aha. Reba izuba twicayeho, ubu twicare kuri izuba kandi mu nzu wahari. None se igihe wayicayeho wabaye. Humura ntacyo. Ntabwo nongera kwinjira mu nzu yawe. Mukobwa none aza ujuriye amavubi ko mbona none usaze. Siko ninjiye mu kwenda no kumfata ku ngufu. Koko mana nyagasani. Njyewe Joniel njyewe mufata ku ngufu. Nta mafaranga nikoreye. Umukobwa si urwanda ikora. Sheri reka nkubwize ukuri. Ndagukunda kandi ubyumva. Uri kumva? Ibintu tugomba gukora bigomba gucya mu mucyo. Rukumba uko no mu muryango wacu nta muntu wigeza ko iryo kose ahubwo twinjira mu nzu zuba nimo rirangi rebe icunzwe maze kubira ntabwo umva rero twumvikana ntabwo njya nkunda guserera n'umuntu rukumva niba wumva atari bwinjire mu nzu go out nubwo nyirukanye niba none si mada mwari mumeze bite bundi rero uriya munsi sinza abazimu bari bane wajya ngo ubone gifite abazimu abadayimoni nokuri nimba ari zakarande z'imiryango ziba zingenda ubona nyi simbizi sa dayimoni ugutera mu munsi bure wasanga papa wambye nayo wasanga ariko yarameze ameze ate ameze nkawe wasanga yarameze nkawe kuko umwana akurikiza se kwihana ahubwo nkajya no gusenga imana ikavuraho bino bintu kuko nimba tuba ngiye buri byari binandimo kukwambika iramita pe none hako sinza uburyo byamvuyemo byari bindi nokuri pe buri nje nari niteguye no kuza gusaba ababyeyi bawe imbabazi. Mbese nge ndashaka kumenya uburyo nari mbaye mushiki wawe kari akanya. Buriya nanjye sinzi kuba umuntu yakita muntu mushiki we. None se kuki wagize ubwo gukonya mbitse meta? Buriya uriya muntu rero madamu ngiye kukubwiza ukuri pe. Buriya twari duhuye. Cyangwa kandi iri kumukwerekeza nyine muziranye mu buhe uburyo ku buryo mpinduka mushiki wawe. Buriya muntu twarakundanye kandi twaraniganye. Nitonze. No, hari wabaye umwana mwiza. Nari ngiye kumubita urushyi. Eh. Usore ko muzijije. Urangije hamwe ngimeta ngo nayitorage. Nukuri ihangane pe. Nanagusabye imbabazi bivuye ku mutima. Songera. Uko nta munsi ndagusanga uri kumwe n'umugabo. Ntabwo bizoje. Ahantu hose uri kumwe n'abakobwa n'abagore ni eh. Akuse naba ndi kumwe n'umugabo ubundi tukorana iki? Mese umukobwa abakumariye. Eh kareka ntabwo zaruha ebyiri zakirirwa ngo se zakirirwa na zipaga. Okay, fite kandi no kujuhangana n'abakobwa. Buriya kuba ndi umugabo ntabwo ngo ngiye guhagarara n'abandi bagabo banye banyerekeza mu kunywa inzoga ariko ikintu mwangira ni uguhita uhinduka sheri ntabwo nzongera guhinduka nk'ubu atambutse wabure kuhinduka ntabwo nzongera guhinduka ntabwo nzongera nta n'undi mukobwa nzongera kujya kureba ikintu ni igihe cyo kutazongera ubu ngubu ntabwo impeta nayizanye nzongera kuzana impeta naje kugusaba ababyeyi kuko impeta irabeshya buriya kirangiye nahise mubwira ngo wayitaye bamuzanira amazi ngwiki nande ji noneho amazi nazane ji iri hejuru ya 300 eyi hejuru hari biski ya iri hejuru ya 300 imbabura iyo ngo mwihore na ji hari turajyana mu rugo ndagutekere ngo kora iyo biski rwose madamu buriya nago sheri wanjye reka arankunda nago abashaka kumuhura rwose uganira kuri botike eyi kuri botike abantu ndi mu mutumire amazi ntago tegereje kuri code ndaheka eh harya na ndi muri mandi 300 eh oya ni 700 amazi manini kagura ako se wewe wabaye amazi ni 300 kariya kukageze ka amazi jere kandi seven nese kutamujyanye ngo bari mu ranyirukanye turabyumvikana mu nzu cyangwa se usoka ntago nyinjiramo soka rero enje nundi munsi n'ikindi nange ngize ukuri kumva guhera ubaro isaha iminota n'amasogonda n'umunsi bibereyeho ibingibi ntuzongere gutinyuka winjira muri urugo urukumva uharebe n'amaso yawe ntuzongere gutinyuka nugera no ku gipangu soka gira mu soka kari tasi gusa